umuco umuco ni inkingi mwikorezi umuco ni ruti rw'umugongo umuco ni indorerwa mu yabene gihugu ngo agahugu katagira umuco karazima ntikibukwe tusigasire tudasobanya hatakamurika atazazimirira mukamuka uruhare rwa buri wese ni ingenzi mu ngamba shesha tuzituranga ibirezi imbuto n'indirira rugamba indahangarwa ingoboka rugamba n'inararibonye nimucyo turebe mu cyoko bityo ducyure inganji nongeye kubasuhuza mbifuriza kugubwa neza aho muherereye hose uyu munsi nifuje gushyirigorera abakunzi b'amateka ashamikiye ku muco nyarwanda hari umugani baca mu kinyarwanda ngo ubika ubwenge mu nzimwe amaherezo yashya bugahiramo niyo mpamvu nifuje kubasangiza ibirari by'insigamigani mu buryo bw'amajwi kugira ngo norohereze abazabyumva kubihererekanya nzi ko hari benshi bafite ishusho ryo kumenya insigamigani zo mu Rwanda n'ibirari byazo njye ugiye kubagezaho nitwa Ismael Kayishema singiye kukugezaho umugani baca ngo arimo gishegesha ntavura uyu mugani bakunda kuca iyo babonye ibintu bimeze nabi kubera kirogo y'ibirimo nibwo bavuga ngo arimo gishegesha ntavura wakomotse kuri gishegesha cya bungura ubwo bya mukinga gitarama ahagana mu mwaka w'1600 ubwo hariho umugabo bungura akaba umutoni wa nyamuheshera w'akadasohoka bukeye kubera ubwo butoni nyamuheshera amugira umutware we atwara nduga yose na mayaga haciye iminsi myinshi ibwami bamuha igihango bamushyira mu bapfumu baragura inkoko n'intama bukeye nyamuheshera araberana ararwara imbuto ye bayihabungura n'umuhungu we gishegesha ngo baragura inkoko bamaze kuyijyana abandi bapfumu yasanze ibwami imbere barijujuta bati kuko ubutoni bugira kabwo bati hari ubwo bungura n'umuhungu we gishegesha aribo bahawe imbuto y'ubwami batazi iyo bigana nuko bungura n'umuhungu we biragurira inkoko barayeza bamaze kuyeza barayihangura baza kuyihereza nyamuheshera arayakira arayambara amaze kuyambara intwara iramukomerera aratanga arapfa bagenzi ba bungura b'abapfumu babibonye bahera ko bakwiza inkungu bungura ararikoze n'umuhungu w'igishegesha ngo bahereje umwami impano y'umucuri iteze inkuru iramamara ikwira igihugu cyose bavuga ko gishegesha na bungura aribo batumye umwami atanga guhera ubwo bungura n'umuhungu we bagira ubwoba baracika bacikira Bugesera kwa Nsoro bagezeyo bahakwa na Nsoro bamubwira ko bacitse mu Rwanda kandi ko bari abatware b'umwami ariko bamuhisha icyo bazize Nsoro arabakunda cyane kuko bari bazi kumasha no gutera imyambi bituma abatonesha abagabura ubutware takuri nyamikinda nibamba beshya mubaze nishimishe haciye iminsi mu Rwanda bimuka umwami uzungura nyamuheshera hima Mibambwe Gisanura amaze kwima ararabukirwa inkunze z'indabukirano zigabanwa n'umugabo Mugongo w'Umucyaba ukomoka i Bufundu agabana n'ibya Bungura byose n'inyambo z'ibwami yaragiraga bibaho bukeye ibwami bakura Gicurasi Mugongo acyura inyambo basanga zaronze cyane zarananutse inshuti
zabungura ziboneraho kubwira ibwami ziti izi nyambo nizigende zipfe zazize nyirazo wari uzifashe neza rubanda bakamurenganya bamurega ibinyoma ngo niwe watumye nyamuheshera atanga gisanura leta mu gutwi abaza ababivugaga bati ese umwambonera bungura abandi bati twamubona gisanura ati mumushakire uzamumbonera nzamuhemba nuko mugongo wari wagabanye ibya bungura anyaga inka n'imisozi bishinga uwitwa karake bategereje bungura inshuti za bungura zirishima zigurura abatasi b'ubugesera ngo zijye kubonana na bungura zigeze ibugesera zisanga bungura yarapfuye zibwira umuhungu we gishegesha ko akwiye gucikuka akajya mu byase gishegesha ati sinatinye twari dufite ngo nje mu mahane y'i rwanda inshuti zase ziranga ziramukuba ziti ubwo ni ukwivutsa umugisha gusubira iwanyu kandi ukabona ibyaso ntawe bihure no guhera mu mahanga ziti ngwino tujyane ubwo mu bugesera hari undi mugaragu wa Nsoro witwaga Bugabo hagati aho gishegesha ataragaruka mu rwanda Nsoro amugabira inkiko iherereye mu rwanda hafi y'icyambu cya Nyamwiza bukeye bene wabo wa gishegesha basubira i Bugesera kumubwira ko yigirira nabi inka za so n'ingabo byose byarashinganywe niwe bitegereje none wikwivutse ibya so bamaze kumurembya aremera bagarukana mu rwanda gisanura amusubiza ibya se haciye iminsi mike gisanura ashaka gutera ubugesera gishegesha ati ndabajya imbere mbereka inzira nziza yo gutera ubugesera abanyarwanda baratera bamukira mu cyambu cya Nyamwiza batungukira mu mpugu ya wa mugabo Bugabo bahageze banyaga inka zose zo muri iyo mpugu ngo ntihasigara n'imwe barazikumba bacyura iminyago mu rwanda ingabo yanjye kirinda barera senda kubana mana i rwanda Bugabo amaze kumenya ko gishegesha ari we weretse abanyarwanda inzira ati arimo gishegesha ntavura kuko abanyarwanda bamunyaze inka atarazimarana iminsi kandi inzira bayeretswe na gishegesha uwo mugani witiranwa n'undi bavuga ngo arimo gishegesha ntavura ariko imvano ya gishegesha ni amata naho iya gishegesha ni amatezano gishegesha cyangwa gishegesha kirogoya dombwe maze ndishibishe n'uwa rwakadigi ko atari jye mushabizi washinze ndakubana mana i rwanda